Yesu, nubura kumva intore zawe zigutakira ku manywa na nijoro. Yesu, nubura kumva intore zawe zigutakira ku manywa na nijoro. Yesu, nubura kumva intore zawe zigutakira ku manywa na nijoro. Ni wowe dukwiye guramya, ni wowe ukwiye gushimwa. Yesu Kirisito, ni wowe ukwiye ibyiza, ni wowe ukwiye gushimwa ko uri umwami ukomeye. Niyo mpamvu natwe tukwambaje ngo uzubane natwe, utwambike imbaraga. Dukeneye imbaraga zawe, dukeneye uburinzi bwawe. Ntawagutakiye ku manywa, ntawagutakiye nijoro ngo uzakorwa n'isoni. Yesu Kirisito, urinda isezerano ryawe kugira ngo risozwe, kandi ukarinda n'uwo waribwiye kugira ngo abeho. Niyo mpamvu natwe dukwiye kugutakira, tukagutakambira, tukumva ko ari wowe ukwiye kuramwa, tukumva ko ari wowe ukwiye ibyiza, tukumva ko ari wowe utanga ibyiza, utanga ihumure, utanga, Yesu Kirisito, ibintu byose, utanga ibintu byose bikwiye. Turi abanyabyaha, twebwe turi abanyabyaha, ariko ni wowe utanga ihumure, ni wowe utanga amahirwe, ni wowe utanga kunesha icyaha, ni wowe utanga ibisubizo by'ibibazo dufite. Niyo mpamvu natwe tugutakira ku manywa na nijoro. Uri inkomezi nziza, uri inkomezi nziza, Yesu, uri inkomezi nziza mu byo dukora byose. Dukeneye umugisha wawe, dukeneye amahirwe yawe, dukeneye umugisha wawe, dukeneye ko uturinda, Yesu Kirisito, mu byo dukora byose. Abagufite bafite byose, abagufite babikiwe ikamba ry'ubugingo, abagufite, Yesu, nibo banyamahirwe. Uri umwami ukomeye ukwiye gushimwa. Buri muntu wese uri kumva iri sengesho, muhe umugisha wawe, muhe kunesha, muhe amahirwe, Yesu, muhe amahirwe akeneye, muhe icyo akeneye cyose. Mu mutima we arakizi kandi ayizeye ko ugishoboye. Mushigikire nk'inkomezi ikomeye, umuhe gutsinda, umuhe kunesha icyaha n'ibisa nabyo, umuhe kunesha ibigeragezo, umuhe kunesha abanzi, umuhe kunesha imbaraga z'abadayimoni, umukomeze. Ni umwana wawe, Yesu, ni umwana wawe. Mushyire mu biganza byawe, umwambike imbaraga. Aho agenda hose abona ineza yawe, ibyo akora byose abona ineza yawe. Ibitekerezo byagure, umukomeze, umuhe gutekereza kwagutse. Ibyo akora byose, umuhe inyungu mu byo akora byose. Akeneye umugisha wawe, akeneye imbaraga zawe. Mushigikire, Yesu, ko ari wowe umwami ukomeye. Muhe imbaraga zo kunesha, muhe imbaraga zo gutsinda. Arabyizeye ko ari wowe ushobora byose. Niyo mpamvu nawe ari gusenga asaba ko Imana yamwambika imbaraga, asaba ko wamwambika imbaraga. Mwami ukomeye, muhe kunesha, muhe ibisubizo by'ibibazo afite. Mu izina rya Yesu Kirisito twizeye, amen.